vuga nshize amanga kwako atari nge wabyihaye rero muri iyi minsi ndi kugenda mvuga ubutumwa bwiza ariko mbwira abantu yuko bagomba kwezwa bakaba maso cyane kuko igihe turimo iki ngiki turimo duhagaze ubu ngubu gisa nk'icyoroheje kukiri imbere kiri imbere nicyo gikomeye niyo mpamvu abantu bagomba gushakana imana umwete badakwiye gutungurwa ahubwo kwishakana umwe tuhabwa n'amakuru hari amakuru habwa n'uburyo ugomba kwitwara ubu hari abantu bapanitse ariko hari n'abandi bari basanzwe bafite amakuru batigeze bagira ubwoba na gato kizakomeza iki cyorezo ntago kirarangira vuba hangaha ahubwo kizakomeza gikururukane ku buryo kizabyara n'ibindi byorezo dufite amakuru y'ijuru yuko hari ibindi bigiye kuza birenze ibingibi ahubwo abantu nimutangire mwiyakire abantu nibatangire biyakire bige kubana nacyo bumve ko ari uburwayi nyine bwazi isi erega ubundi n'umunyarwanda cimugana aravuga ngo kuki abantu banyagiranwa n'abandi umwe akavuga ngo yatose twese twaranyagiwe ku isi yose ahubwo nitwemere tuyamanike ariko ikibazo gihari nonaha yaba umukristo yaba udasenga benshi baracyahakana ko iki cyorezo ngo ari igihuha ariko twebwe dufite amakuru ni ikintu kiriho kandi gifite n'ubukana bukomeye bwo kunaniza n'umukristo ujya mu rugendo ku buryo abantu bekunda kubyumva kenshi nko mu kwa kabiri hari byaje bivuga ngo tariki 15 dusenge ngo iminsi ibiri ngo umurimbuzi araje ntabwo iki gihugu aricyo gifite ibyaha nahise nohereza audio niha abantu b'inshuti zanjye nabo bazisunikira abandi ndababwira ngo mwitinya ntabwo Imana ikora ityo Imana iziko iki gihugu kirimo Aburahamu kirimo na Loti kabiri iradukunda iranatwemera gatatu niza na message iziko tugiye kurimbuka izabanza inkungishe bamwe kandi n'uwo muhanuzi ubivuze mbese wazasigaraye abantu bajye babaha message ariko bafite n'ibimenyetso n'insinzi y'iyo message kuko Imana yabwiraga Abisiraheli ikababwira ngo ndabasura ariko ikabanza ikimenyetso ntago yazaga ku kanya bivuze ngo gusenga ni byiza babwira abantu bakunde gusenga ariko bizanamo n'iterabwoba ry'uko turimbutse ntago Imana yarimbura abantu harimo abakiranutsi babo bayo harimo abantu b'Imana hari n'abagikora imirimo y'Imana hari n'abandi bahanuzi batari baza nyuma yacu bivuze ngo rero ntago Imana ikora ityo mu bumana bwayo irihagije kabiri raro banura ntago ari nk'abantu umuntu se kari uza akakubwira ngo urapfuye kandi udapfuye ariko ndagira ngo mbwire abantu Irembo ryera TV Irembo ryera TV reka twongere tubasuhuze shuti bakunze birembo ryera TV tubifuriza ibihe byiza aho muherereye hose ndashaka kuvuga abantu bari mu majyaruguru iburasirazuba burengera bwaryo ndetse mu mpande nyezisi nabavuga mu bihugu byose bitandukanye ariko kubera ko mwamaze kuba inshuti zacu kandi nyinshi mbura ukuntu mbavuga ariko wiyumvemo nawe ari nawe ukoze subscribe kano kanya ari nabandi mwese ndabakunda mbifurije ibihe byiza rero ni Spirit Hakizimana muri kumva ariko imbere turi kumwe n'umukozi w'Imana ni umuhanuzi afite ijisho ryo ry'abahanuzi arareba uyu munsi twamusuye kugira ngo atubwire amakuru kuri ibi bihe ndabizi hari ikintu baba baravuganye n'Imana nicyo dushaka kugira ngo tuze kuganiraho abibonate mu ijisho ry'umuhanuzi abantu benshi bafite ubwoba abantu bari kwibaza ngo niki gikurikira ikindi ariko ndagira ngo nkubwire wowe udukurikiye turaza kumera neza ariko kandi ukomeze kugira umugisha ku Mana niko bimeze kandi nisaba reka twibutse rero wowe uterebye kano kanya kandi uyu turimo tuganira yitwa Anita ni umukozi w'Imana afite amavuta y'Imana ariko iyo ushatse kumusura by'umwihariko ujya kuri Kristo Ukiza TV ni channel ye inyuraho ubutumwa bwiza kandi buryoshye cyane nanjye njya ngireba ugende ukoreho subscribe hanyuma ujye unasangiza n'abandi ndabizi ko abantu mwese mwahamagawe n'Imana mutakigira umwuka w'ishyari hariho abantu benshi bagira ishyari bakavuga bati kanaka ndamukijije
ugahita ubona abantu baracyari hasi mu myumvire. Ariko reka dushimire abadiaspora badushyigikira badutera inkunga z'uburyo bwose, dushimire n'abandi bafite umutima badufasha irivugabutumwa rikagenda neza kandi ryagize umumaro. Natebye ndagira ngo abanze abasuhuze hanyuma tuze kwinjira mu kiganiro nyirizina, tumenye ibintu Imana irimo itangaza muri iyi minsi. Muraho neza, shalom. Amazina yanjye ni Musabye Marianita, ndi umubyeyi ndubatse, mfite abana batatu, bahungu babiri n'umukobwa umwe, ndi umukristo, ndacyari mu rugendo rujya i Siyoni. Ndabasuhuje rero inshuti z'Irembo Ryera, abambonye ari ubwa mbere, amahoro y'Imana nabane namwe kandi Imana ibahe umugisha cyane. Turabishimiye kubana muri iki kiganiro cyiza, ndabizi uraza gufashwa. Kandi tukwifuriza gukomeza kubona umugisha w'Imana. Imana ibahe umugisha cyane, murakoze. Yesu abahe umugisha. Kadutangire hanyuma tuganira. Yego. Nkunda kumva makuru y'umurwa uri kura hatagera ibyago, kandi umucyo n'umwana w'intama umusumwe nzawinjiramo. Haleluya niko mvuza impundu, haleluya nzinjira mu murwa, haleluya ndi hafi kujyayo, umusumwe nzawinjiramo. Abazaba muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera, babikiwe ikamba ry'izahabu, umusumwe nzawinjiramo. Haleluya, haleluya nta gushidikanya, mu ijuru hari umunezero, nta n'umubabaro uba mu ijuru, umusumwe nzawinjiramo. Mana turasenze. Haleluya. Labile sile tuta ande kiri desto sibiniwa. Ndaguhimbaje. Turavuze ngo dukunda kumva. Haleluya. Yo mu ijuru. Mana ishimbaswe. Mu ijuru hatagera ibyago. Hataba umubabaro. Mu ijuru hataba agahinda. Hataba kuruha. Mu ijuru aho Imana ivuganira n'abantu bayo. Uriyamana umuririmbyi aravuze uriyamana nguriyanga uriyanga uriyanga, kandi izina ryawe uri ntihemuka niryo zina ryawe. Urakoze Mana, urakoze, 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 urakoze. Umuntu wese ugiye kumva aya magambo ahindura ubuzima bwe, kandi icyo uvuze gikoreke, kandi icyo uhamije kiba ariko kuri mu izina rya Yesu. Amen, amen. Turagusuhuje rero muhanuzi w'Imana Anita. Murakoze cyane. Mumeze neza. Turashima Yesu. Murakomeye. Turakomeye muri Kristo Yesu. Umuntu se yashatse kumenya Anita mumenya ati? Anita ndi umukristo wa ADEPR. Aho ncumbitse ubu ngubu ni mu Birembo, hahoze ari Ikinyinya, ariko ubu ni mu murenge wa Bumbogo, karere ka Gasabo. Yego. Tukuzi nk'umuhanuzi, tukuzi nk'umuntu ufite ijisho ry'Imana, abantu bose bamaze kujya bakumenya. Ni ibihe bitangaza by'umwihariko wakoranye n'Imana abantu bashobora kuba barahereyeho bagahita bamenya yuko uri umuhanuzi? Niyo mpamvu tugusuye kugira ngo tuze kuganira, utubwire n'ibintu uri kubona muri iyi minsi isa n'aho iteye ubwoba. Mu bitangaza bya mbere Imana yagiye ikora ni ugukiza indwara abantu. Hari abantu bari bafite indwara zikomeye cyane, Imana yagiye ivura. Ntabwo ari njye nabakijije, ni Imana yabakijije. Mu bindi bitangaza bikomeye cyane ni ugusana imitima y'abantu bihebye, kuko nacyo nasanze ari igitangaza gikomeye. Hari igihe umuntu akuganiriza ukumva ameze nk'umuntu ufite ihahamuka, ariko wamukasoringa ukumva aragarutse muri mudu kandi agakira. Icyo nacyo ni igitangaza mu bitangaza nabonye Imana igenda ikora. Ikindi gitangaza ni icyo gusubiranya abantu batatanye.
Kenshi cyane hari abantu usanga barabwiwe amakuru atari meza, ariko nge nkababwira yuko guhunga umuntu niyo yaba yarakugerageje atari byiza, kuko nta hantu wajya ngo ubure umuntu, kandi ari byiza kugira ngo bahuze imitima banababarirane. Ngo rero nkunda gusana imitima y'abantu cyane no kubabwira yuko Kristo ari ushoboye byose, umuntu atagira icyo akumarira. Rero muri iyi minsi ndashaka kubwira abantu yuko Imana ahiri mu buturo bwayo bwera, ifite ijisho ribona, kandi biciye ku mwuka wera Imana ibasha kutumenyesha iby'abantu. Ndi mu bantu ba mbere bashobora kubwira umuntu yuko imbere ye hari urupfu, rimwe na rimwe akaba abibona, akabona ibimenyetso. Abundi akesha abahanuzi ntibakunda kubwiriza abantu kuri ngo babe bababwira bati wenda imbere yawe hari ikintu runaka gikomeye, ariko ndi mu bantu Imana yatinyuye kubivuga kandi nkabivuga nshize amanga, kuko atari njye wabyihaye. Rero muri iyi minsi ndi kugenda mvuga ubutumwa bwiza, ariko mbwira abantu yuko bagomba kwezwa bakaba maso cyane, kuko igihe turimo iki ngiki turimo duhagaze ubu ngubu gisa nk'icyoroheje ku kiri imbere. Kiri imbere nicyo gikomeye, niyo mpamvu abantu bagomba gushakana Imana umwete badakwiye gutungurwa, ahubwo kwishakana umwete uhabwa n'amakuru. Hari amakuru uhabwa n'uburyo ugomba kwitwara. Ubu hari abantu bapanitse, ariko hari n'abandi bari basanzwe bafite amakuru batigeze bagira ubwoba na gato. Tukuzi nk'umuntu uvugana n'Imana, niyo mpamvu irembo ryera rigusuye, kuko uyu munsi irembo ryera rirashaka kugira ngo abantu bamenye amakuru koko kuri ibi bintu biri kuvugwa. Ikintu bita COVID urimo urayibone ni ikimana iri guhishuraho kuri ibi bintu, ko abantu bose twagize ubwoba, ari kumva uwo mwarimu ziranye arafashwe n'undi aragize gute, ni ikimana yaguhishuriye kuri ibi bintu. Icya mbere Imana yampishuye kuri iyi COVID ni uko abantu bayitesheje agaciro, icyo ni icya mbere. Cya kabiri babifashe nk'ibintu by'ibihuha. Ndibuka ko hari ikiganiro nasohoye mbwira abantu ku bintu bijyanye n'urukingo n'uburyo bagomba kuba maso, ariko abantu bamwe bari batugize n'abasazi. Nko mu kwezi kwa kabiri hari ikiganiro nakozemo mbwira abantu yuko bagomba kuba maso indwara nyine n'ibyorezo, no muri bibiliya biranditse muri Yesaya birimo bice 24 ko hazaza ibintu by'ibyorezo, indwara z'ibyorezo, ariko abantu badakwiye kubifata nk'aho hari ibisanzwe, ahubwo bakwiye kuba maso. Rero iki ni igihe cy'uko umuntu wese ari ku rugamba rwo gucurwa, abantu baracurwa ariko ntago bumva. Noneho rero ikindi nk'abantu b'abakristo ntago twagakwiye kuvuza induru nk'abantu batazi Imana n'ubushobozi bwayo. Ugushatse kuvuga ko COVID iri mu bushake bw'Imana? Nshatse kuvuga yuko hari ikintu Imana yemera ko gisohora ku bantu kugira ngo inabapime, ubundi bari umunzani. Iyo umunzani waje rero ntabwo upima umukristo gusa, upima n'umuntu udakijijwe n'umuntu utazi imbaraga z'Imana, tukajya ku minzani tukareba ko ibiro byashyika. Bivuze ngo iyi ndwara rero Imana yarayemeye, kuko itayemera ntiyari kudushyikaho, ariko yarayemeye, umva n'ibikorwa byayo birakora. Ariko twe dufite amakuru y'uko Imana izarengera intore zitakira ku manywa n'ijoro. Kuko hari igihe abantu bavuga ngo ntayiri hose. Bina ni ukwibeshya. Icya mbere nta murwayi mfite wayirwaye, nanjye ubwanjye ntago yangezeho, ariko ndabizi neza ko hari inshuti zacu zayirwaye, duherutse no gupfusha abantu babiri yishe COVID ku rusengero rwacu. None Imana ikubwira ko iki kintu kizarangira cyangwa kitazarangira, gihangayikishije abantu n'igihugu muri rusange, natwe tubona ko biteye ubwoba. Nk'umuhanuzi ureba kure, n'ayahe makuru waduhayo mu bwami? Iki kintu kizatinda kubera yuko akenshi n'abantu batinze kucyakira, kubera yuko Imana yambwiye ngiye ubwanjye nyisangira, ambwira ngo nutiyakira mu kibazo cyose kibonetse ntabwo kizashira vuba. Bivuze ngo abantu banze kwiyakira muri iki kibazo kizakomeza kibagireho uburemere, kizakomeza iki cyorezo ntabwo kizarangira vuba ahangaha, ahubwo kizakomeza gikururukane ku buryo kizabyara n'ibindi byorezo. Dufite amakuru y'ijuru yuko hari ibindi bigiye kuza birenze ibi ngibi, ahubwo abantu nimutangire mwiyakire. Abantu nibatangire biyakire, bige kubana nacyo, bumve ko ari uburwayi nyine bwaziye isi. Erega ubundi
n'umunyarwanda aciye umugani aravuga ngo kuki abantu banyagiranwa n'abandi umwe akavuga ngo yatose. Twese twaranyagiwe ku isi yose, ahubwo nitwemere tuyamanike. Ariko ikibazo gihari nonaha, yaba umukristu yaba udasenga, benshi baracyahakana ko iki cyorezo ngo ari igihuha. Ariko twebwe dufite amakuru, ni ikintu kiriho kandi gifite n'ubukana bukomeye bwo kunaniza n'umukristu ujya mu rugendo, ku buryo abantu benshi nibataba amaso iki kintu kiri bakuremo imbaraga z'Imana, bagasigara ahubwo bizera abadayimoni. Abandi bari kwereka bakavuga ati ni imbaraga Satani yazanye kugira ngo zinanize abakristo. Urabona ko mw'iki gihe abantu bari gusenga nk'uko bikwiriye, abantu baratatanye, ni inama zimeze nk'izidafite umungeri, niko navuga. Kuko uburyo bari guteranamo ni bwa buryo abantu batari bamenyereye bw'ikoranabuhanga, kandi abakristo benshi twanavuga ngo siko bose bazi gusoma, bakamutse mo ubukristo. Ubona nkawe w'umuhanuzi, ubona niki kibiri inyuma, kibiri inyuma muri kuri ibintu bijyanye na COVID? Ni uwe mwuka wa Satani wa ubiri inyuma? Icyo nzi nuko Satani azerera ntagatura. Hari abantu ukunda kuvuga ngo bavuga ngo imyuka mibi irahari, ndayemera. Ariko imyuka mibi hari uburyo idusuramo, noneho akatuzanira no kugira natwe ubwacu umwuka mubi. Kuko Satani niba kwinjijemo yuko iki kintu gusengera ku ikoranabuhanga bizatumugwa, n'ubundi n'ahangaha turi ni ku ikoranabuhanga, kuri telefoni ni ikoranabuhanga. Rero niba ari ibyo ngibyo byo, abantu bazavuga yuko abakristo bose bazagwa nta gusenga ku kirimo. Ariko hari abantu Imana ibagenda iha amakuru kandi basenga no kuri telefoni. None se niba dusengera abantu kuri telefoni bagakira, ni gute Imana itakorera muri uwo mwuka w'ikoranabuhanga ariko tukagumana agakiza kacu? Umwimerere, ubundi umwimerere ni iki ku mukristo? Ni ukuba warafashe icyo Kristo yagufatiye ukakigumana nyine no mu gihe cy'ibyago n'amakuba, Kristo akabana nawe. Rero bizana impamvu zo kugwa kubera COVID ni ikigeragezo cyashyitse no kutizera. Nibizere Imana, bizere n'ububasha bwayo, be kugushwa n'ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga ni igihe tugezemo, ni icyerekezo, kandi ntabwo twahunga icyerekezo, ahubwo tubana n'icyerekezo. Ubwo rero abantu bishaka kuzana impamvu z'ubugwire bwabo, niyo mpamvu njya mbwira abantu nkababwira ngo ntabwo uzavuga ngo ntugisenga, kandi kwiriza ubusa bishoboka, gusenga wi amasengesho y'iminsi runaka nk'uko yakoraga uri mu rusengero bishoboka, ko mu rusengero gaburiya ku cyumweru n'iteraniro, ariko hari igihe cyo kuvugana n'Imana imbona nk'ubone wenyine. Hari ibindi bibazo byagiye bigaragara ku bahanuzi bamwe, ariko tutagiye tunashima, bagiye babuza nk'abantu nko kwikingiza. Nkawe nk'umuhanuzi werekwa kandi ukaba ufite impano y'Imana, biriya bintu ubivugaho iki? Bira ni ubuyobe. Kuko icya mbere nk'ubu ngewe banteye urukingo rwa mbere nkivuka hano ndarufite, kandi nzi neza ko mu Rwanda tudafite uruganda rukorwa mu nkingo, rukora inkingo. Ikindi cya kabiri, badukingiye inkingo za hepatite n'izindi, kandi n'izindi ziracyaza, hagiye kuza n'iza sida, haze n'iza malariya. I Burayi ho ndabizi bajya babikingira n'iz'ibicurane buri mwaka. Izo nkingo zose ubundi twe ntago dukwiye gutinya urukingo, ahubwo wowe tinya ibikubamo n'ibyo ukora. Abo abantu batinya ibyaha, batinya ibyaha aho gutinya urukingo. Abantu ntibatinya ibyaha. Kuki iyo myumvire wowe uyifite nk'umuhanuzi abandi batabyumva batyo ni ukubera iki? Njyewe mfite impano nyinshi, harimo n'iyo kurobanura, n'iyo ubwenge, n'iyo kujijuka, n'iyo gusobanura imyuka. Ntago ushobora kuza kumanura ikintu ntarakibona. Nakibanza kuri jyewe kugira ngo nzamenye ko isiyo yanjye n'Imana. Rero hariya ni ubu impamvu mbyita ubuyobe, kukugumura abantu ku rukingo. Urukingo si cyo kibazo, ahubwo ikibazo ni abantu n'abaruterwa. Rero bivuze ngo urukingo nta kibazo rufite, ahubwo imitima yacu n'imyumvire nibyo bifite ikibazo. Nicyo gifite ibibazo. Noneho nko mu byo navuga nakubaza, mu makuru y'ijuru mufite, yego, na yahe mu byukuri uyapresheje ukavuga ati na ya? Kuko abantu uyu munsi abantu bose bamaze kwitegura, bahiye ubwoba ati guma mu rugo, ahubwo ntiraza, igiye kuza ahubwo nyakuza. Nk'amakuru y'ijuru muririmbyi yararirimbye ngo naho haza ibyago byose
ndamahoro naho hazi bibi byose ndamahoro bivuze ngo yarazi ko ibyago bizaza rero amakuru y'ijuru uwiteka yaduhaye aduhaye yuko azabana n'abantu bayo hazi ibyago haza amakuru none se ubundi iyi covid abantu bavuga ko ari cyo kibazo ko hataraza uburemere bwo bunaniza umukristo akagera ku rwego yihakana n'Imana na kera byabayo ba Petero barabatwitse abandi barabamanika abandi babicisha amabuye ba Stefano icyo gihe ntituracyigeramo kandi nibutse abantu yuko itorero ritari ryataha kuko antikristo we ntagarakora ku mugaragaro ibintu byo kwirirwa batubwira ngo antikristo ngo arakora arakora nibyo ariko ntarakora ku mugaragaro aho umukristo azagera ubwo yihakana Imana imbona nkubone hari n'abazarengerwa n'amaraso yabo ariko itorero zaba ryaragiye bivuze ngo none ahanga dufite amakuru yuko Imana iri kumwe n'abantu bayo icyorezo cyaba kinini cyakiyongera gusa turasabwa kwirinda ko none ahangaha ntago tugomba kurenga itegeko itegeko ubuyobozi bwacu bwungikana n'iby'Imana ishaka niba utumviye ubuyobozi ukavuga yuko wigumwe ku buyobozi ufite ikibazo ukanga kwambara agapfukamunwa ukanga kwirinda bakubwira gukaraba ntubikore bakubwira kugenda neza muri metero ntubikore aho ngaho ufite ikibazo ubukristo bwawe ni ubuhese kandi butumvira erega tuzagerayo bikurikije uko twitwaye muri iyi si dufite amakuru yari ko Imana ikunda abantu bayo kandi kibahagaze w'ikindi kintu nubwo hariho ibintu biteye ubwoba ariko Imana izarengera intore zitakira ku manywa na nijoro umuse ntiri kutureba mu ruganda turimo umuntu wayiri kumureba no kumwitegereza n'ishyaka dufite ryonyine tuzarihemberwa rero abantu nibatuze bakomere be guhinda umushyitsi ahubwo barushaho kwegera Imana cyane barushaho kwishakana umwete barushaho kubwira abantu bajye bafatanya mu masengesho kuri WhatsApp birashoboka gusenga hari inkuru imaze igihe icicikana n'utuntu baherekanya tw'utodiyo tuvuga ngo abantu nibasenge iminsi niba ari itatu niba ari ibiri narakumvise nkawe nk'umuhanuzi ayo makuru warayahawe kugira ngo tukangurire abantu gusenga niba ari cyo cyasubiza yo covid ibyo nabyo byakorwa oya ubundi ari amakuru abantu bajye bamenya ngo mbese niba mpawe message intsinzi yayo ni iyihe izadukuraho icyo cyago cyangwa se izezamo abantu bacyure nge nkunda kubyumva kenshi nko mu kwa kabiri hari byaje bivuga ngo tariki 15 dusenge ngo iminsi ibiri ngo umurimbuzi araje ntabwo iki gihugu aricyo gifite ibyaha nahise nohereza audio nyiha abantu b'inshuti zanjye nabo bazisunikira abandi ndababwira ngo mwitinya ntabwo Imana ikora ityo Imana izi ko iki gihugu kirimo Aburahamu kirimo na Loti kabiri iradukunda iranatwemera gatatu niza na message izi ko tugiye kurimbuka izabanza inkungishe bamwe kandi n'uwo muhanuzi ubivuze mbese wazasigaraye abantu bajye babaha message ariko bafite n'ibimenyetso n'insinzi y'iyo message kuko Imana yabwiraga Abisiraheli ikababwira ngo ndabasura ariko ikabanza ikimenyetso ntago yazaga ku kanya bivuze ngo gusenga ni byiza babwira abantu bakunde gusenga ariko bizanamo n'iterabwoba ry'uko turimbutse ntago Imana yarimbura abantu harimo abakiranutsi babo bayo harimo abantu b'Imana hari n'abagikora imirimo y'Imana hari n'abandi bahanuzi batari baza nyuma yacu bivuze ngo rero ntago Imana ikora ityo mu bumana bwayo irihagije kabiri raro banura ntago ari nk'abantu umuntu se kari uza akakubwira ngo urapfuye kandi udapfuye ariko ndagira ngo mbwire abantu ibyo rero usanga hajya harimo tubwira harimo tubwira tubwira uti abantu nimusenge kandi muhongere musenge bongere ibihe byo gusenga bareke gukanurira indwara mbere gukanurira indwara ariko ikindi banubahe n'amabwiriza bakurikiza amategeko bakurikiza amabwiriza ntabwo ari amategeko ni amabwiriza ni amabwiriza kuko amategeko gutyo mbo ibi rero abantu barimo baravuga bati Satani abiri inyuma ariko koko nanone ni Satani ubiri inyuma kuko ikintu cyose gituma abantu batagira ituze bakagira ikibazo n'ubundi Satani abakiri inyuma abakiri inyuma ariko nanone Satani hari naho bamurenganya none bakubahirije amabwiriza bakareba ko covid itagenda yego ariko tuve no muri icyo
kuki abahanuzi bakunze kugira uruhare runini mu kuyobya abantu mwubwo buryo bwo kugaragaza ko ibyo bintu ari atikristo je gutyo gutyo na gutyo muba mwabikuye hehe mu bigaragara mfite bene data b'abahanuzi nkanjye ariko mbere yuko basohora ubuhanuzi bajye babwitondera kuko hari ubuhanuzi buza buje gusenya butaje kubaka kandi ngo bene ubwo buhanuzi ubugenjuje ijambo ry'Imana usanga buyobye kubera abantu muri iyi minsi ningutera ubwoba ntafite aho ndi bukugarurire nzaba nisha umutima wa ntanubwo nzakujyana mu bwami ndi kukubwira ubuhanuzi busenya butubaka ubwo buhanuzi si ubw'Imana bugamije nyine gusenya buba ari ubwa Satani kuko natwe tujya duterwa rega nese ntituri abantu tujya duterwa Satani akaza akatuyobya akatuvangira ugasanga ndavuze ngo abantu bareke inkingo kandi arizo zakabakingiye ugasanga ndimo ndabayobye hari n'abavuze ngo urukingo ngo rurimo ngo antikristo mu by'ukuri ku muntu wasomye ijambo ry'Imana niba koko antikristo ashaka no gukora twabwiye muri Bibiliya yuko ikimenyetso kizashyirwa ku gahanga cyangwa mu kiganza niko handitse ntago rero ubwo buhanuzi nge mwemera kubera yuko niba ukiri mu isi ijambo ry'Imana rivuga ngo ufashe igihe mu ntambara muri izo ntambara harimo no gukingirwa wenda utabyemera utabishaka ariko ntugire icyuba ariko nakifuriza abantu kujya babanza bagasobanukirwa mbere yuko bumva ubuhanuzi rimwe na rimwe bukabakura no ku mwami kuko abantu benshi bacitse intege gusenga byarabonaniye biturutse no ku buhanuzi ubuhanuzi busenya ubuhanuzi buharabika ubuhanuzi butungikana n'ijambo ry'Imana cyangwa se kugenda ku bitekerezo by'igihugu barimo bakajya bavuga ngo niba batera barapfa n'ibihuha byinshi biriya bintu ni bibi ibyo wize nibyo bigusohorera nugenda wize yuko bari bugukingira indwara uzagenda ukingirwe nta kintu uzaba gusorega gukingirwa n'ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe abantu bakwiriye kubyumva bakamenya ko ari ibintu biri ngombwa biriho kandi bikenewe ahubwo dukwiriye gusenga Imana Imana igatanga uburyo izo nkingo zikaboneka bikagenda neza kandi ibintu bizakunda iyo usenga se cyangwa wenda ntitwaturutse haruguru cyane mbere yuko COVID iza Imana ari yababwiye ngo iki nari na yahe mayereko mwigeze mubona Imana yari yatubwiye ibintu bikomeye byinshi yari yatubwiye ko tujye kwinjira mu mwaka ukomeye cyane uzarushya n'abantu uwo mwaka uzabamo amananiza menshi haje n'icyorezo giteye ubwoba kizagwira isi yose Imana impa makuru irambwira ngo ninyageze ku bantu twarimo dusengana abo bantu barayazi imbwira nyine bino bihe ariko itubwira yuko umuntu uzitwara neza yaranatubwiye ngo uziga neza nzamuha diplome nziza kandi ishyitse kuko ibyo bihe bizaba biruhije bivuze ngo abantu ntago twatungwa abantu bafite amakuru ahubwo reka tubwire abantu rata ongera wisubire ku rufati rusenge kore connection n'Imana mukominikane nubwo ntaho gusengera nubwo gusenga bidakunda ariko ni wawe Imana irahumva ni wawe Imana irakumva ni wawe uvugana n'Imana ni wawe Imana iguha amakuru abantu rero ahubwo reka twumve amabwiriza y'ibyo dusabwa nk'ubu twasubiye hasi kubera iki kubivanga abantu bamwe bagendaga nta bupfukamunwa abandi babumanuye abandi barabyangaga birwaba ngo ni ibihuha ariko abantu barwaye COVID abantu bayirwaje baduha amakuru y'uko icyorezo gikomeye kinananije hari n'umudamu w'inshuti yanjye wakirwaye kimugeza kure ku buryo cyamusigiye n'igikomere cyo mu bihaha atarigeze abirwara rero bivuze ngo na nisara cyababara aracyivuza inshuti zanjye twirinde kurenza kwivuza kuko niwivuza uzagorwa no kwivuza ahubwo dushaka imbaraga zo mu kindi gihe ubundi gusenga mbwira abantu ngo musabe Imana imbaraga z'ikindi gihe kuko izanona ahangaha niba zikunaniye iz'ubutana zo ntuzazishobora abantu rero nimwegere Imana muve mu byo mwibwira hazaza izindi nkingo zitarizi kandi ni vuba ntago ari kera kuko ibyorezo byo biracyaza ariko umuntu uri muri Kristo Yesu ijambo ry'Imana ariko ritubwira nta teka azacirwaho turi kumwe n'Imana turi kumwe n'ushoboye byose kandi Imana izaturengera
izadufasha izadukomeza. Rero mube maso ba mama ba papa basore bagabo bakobwa ahubwo turwanye satani na wazaduhunga twe kuvuga ngo satani yaziye mu rukingo kimenyetso kizashyirwa ku mugaragaro ntago ari mu mazi kandi kibaye ari nabwo connection yakiri tuzi neza yuko Kristo atubereye maso kandi azaturengera niko ibintu bimeze hanyuma gukomera kw'iki cyorezo uretse nibyo nibindi byorezo ese amakuru y'ijuru aravuga ibi byorezo gusa cyangwa hari nibindi oye iki cyororoshye nyuma hari ikindi kigiye kuza cyo giteye ubwoba kimeze gite ari ikindi kigiye kuza kizagwira isi yose ntago ari urwanda rega ariko subundi reka mbabaza urwanda si rufite ikibazo ikibazo gifitwe n'abantu twe rero hari ibindi byorezo bizakomerera ubuzima bw'abantu kubera iki kubera yuko kenshi dutesha agaciro ibyo twumvishije imwe na rimwe tukavuga ko bitari nariho ari ibihuha niyo mpamvu byagize n'uburemere ngiye ikintu ndi kwitegereza muri iyi minsi uburemere bw'ikibazo dufite none cy'uburemere bwa covid twabugizemo imbaraga kubera yuko tuza kwakira neza yuko icyo cyorezo gihari tuba twarakirwanyije bigakunda ariko tugiye kukirwanya cyarwaje abatwarwaje abantu benshi bapfuye rero ndagira ngo mbwire abakristo bivuga ko twanengetse twaranengetse ntago twitaye ku byo twumva ngo dukurikize n'amabwiriza ahubwo twaravuze ngo nibisanzwe ngo nukubeshya ngo ntibishoboka kandi nukuri Imana ijya yemera ko umuntu yinjira mu ruganda ariko ubwo muzi yuko mu kuboko kw'Imana harimo ibyiza kabamo n'ibibi Imana ijya ibyemera ko bidushyikaho rero mu minsi izaza tuzarwana urugamba rw'uko ibya mbere tutabyumvishije n'ibidushyitseho bitugire imbaraga kuko twanze kwiyakira nshuti zanjye gerageza wiyakire ubwire Imana igushoboze kandi nimara kugushoboza uyisabe n'ubwenge bwo kwitwararika no kwirinda nitwirinda Imana izadukiza iki cyorezo wenda tugaruka tuba tunagenda tunagera no ku musozo ndashaka kukubaza ese mu by'ukuri urabona ibi bifite ingaruka ki ku Bukristo ku Bakristo bari basanzwe basenga icya mbere ingaruka zifite ni uko abantu natwe b'abakristo benshi muri twebwe bamaze kuva mu gakiza baraguye bagwira hehe nta tubari dukinguye ntanuze yigira gute bagwiriye kugwa kwa mbere nuko utongera kuzirikana ibihe byo gusenga niba wariyirizaga ubusa iminsi ibiri ukabona umutawukora niba warasengeraga mugenzi wawe ukaba wibereye muzawe wibereye mu kureba filimi cyangwa ibindi bikorwa runaka rero kugwa kwa mbere nuko utakigirana connection n'Imana ngo ugire ibihe byo gusenga iguhe n'amakuru gutakaza ubusabane n'Imana rero ubwo busabane abantu barahuretse ahubwo barajagaraye bari muri muze turebe bameze nk'abari gushakisha amakuru mu mwanya wo kuyahabwa n'ijuru barimo barakurikiza amakuru y'ibihuha bumva iterabwoba turashize turapfuye muri imbuzi yaje rero iyo usenga Imana ukaba ufite amakuru y'ijuru ntago biteye ubwoba bizagushyikira abantu nimwongere musubire ku rufatiro covid y'ibi impamvu z'uko mwagwa mukava mu buntu bw'Imana kuko gye Imana yarambwiye ngo hani ho satani agiye gufatira abantu asigara bakoresha ubu satani yibwira ko yafasha abantu nagwa byibwira arimo aragenda twinjirira kugira ngo azatwiyegereze azatwinjirira ateze ko dufite Imana ireba hose cyane oya kubusenga none aha ukaba wari warafataga ibihe byo gusenga n'ibyo gusengera abantu ukaba utakibikora ntabwo satani yabura kukwinjirira bo noneho rero dusenga amasengesho y'iminsi ingahe ubu ngubu none ahangaha njye nabwira abantu uko umuntu ashobojwe kuko none ahangaha ninjya kukubwira ngo usenge amasengesho y'iminsi ibiri n'aya masaha abiri utayashobora kwaba ari ukukugora uko ubanye n'Imana ni wowe ubizi senga uko ushobojwe ariko usenge usengere n'isi yose ndabizi iki cyorezo kizatsindwa kandi Imana izadutsindira twebwe twese tuzabona Imana ibintu byose bizagenda neza nitwubaha amabwiriza hamwe no gusenga tuzi ko Imana ikora ibintu birenze ibyo twebwe twayisaba n'ibyo dutekereza
twari tunyuze mu munzani abari bakuri abakurikiye irembo ryera nubundi babonye ubuhanuzi bwanyuze ku irembo ryera TV nubundi buvuga ibijyanye n'inzara n'iki no gusenga bwasaga neza nubu ngubu n'ibi ngibi turimo tuganira yego kandi ibyo yavuze abantu benshi basenga bo hasi bakoze comment baravuga bati mu byukuri uyu muntu ari mu mwuka w'Imana none mu mwanya nifuza ko tugezemo ndagira ngo nibura ufate umwanya uhagije usengera abantu kubijyanye n'imyumvire yabo yego usengera abantu bagira ukuntu bumva kandi bakira impinduka zikomeye kuko Imana ntekereza ko igiye gukora ikintu kidasanzwe ku buzima bwabo ndumva wabasengera ukabiringira Imana hanyuma ikimana kubwiye kandi kivuga ikiri bukubwire ikintu cyambere Imana inyeretse hano hari umuntu ukurikiranye ikiganiro akafite uburwayi amaranye igihe imyaka igeze muri 3 ababara kandi n'igifuke gifite ikibazo mu burwayi bwa mbere afite uburwayi bw'umutwe udakira afite n'igifu gihora kimurya ku buryo bari bagiye kuzamusangamo indwara ya kanseri Imana igiye kumukiza ikoresheje ububasha bwayo kuko we yagerageje imiti hari n'ibintu atakirya kubera igifu cye Imana rero igiye kumukiza ikindi cyangombwa Imana imukeneyeho gusubira ku rufatiro kwa yacitse intege no gusenga nta kibishobora asigaye yumva nyine yakiryamira adasenze yakirira adasenze mbese Imana nyine ibyizangeraho nibyo ngibyo ubwo niteguye no gupfa ariko ndagira ngo nkubwire ngo no mu gihe ubona yuko wari ugiye gupfa hari Imana igizura ikabasha gutanga kubaho tugiye kubasengera Imana ibaha imyumvire yo kumva yuko nubwo turi ku rugamba ariko ruzarangira erega reka mbabwire ikipe yose ikinye hari igihe igera muri finali ahubwo twemere gukina kandi twizera Imana niza zadutabara ikaturengera dusenga Imana tujye kugusengera ufite ibyiringiro bikeya n'ubwoba watewe n'iki cyorezo cya covid ubona yuko kizagusigira ingaruka ndende ingaruka zirahari harimo ubukene harimo gukura amafaranga harimo inzara ariko twizeye Imana yuko izarengera abantu bayo rero bahagazeho kandi iracyabitondeye kugira ngo badatembanwa n'iki cyorezo bataburirwa irengero kuko nubwo bimeze gutya abantu bagiye gupfa cyane ku buryo uzajya usanga abantu barapfuye ukagivuga ngo covid yansigiye igikomere cyo gupfusha abantu benshi ariko ndagira ngo mbabwire ngo dusabirane twegerane dusabirane kuri telefone dusabirane kuri whatsapp dusabirane twe kureba gusa ahubwo dushyire mu bikorwa ikimana dushakaho ko niba ari igerageza tuzi neza iki Imana izaduha gushyika dusenge turagushimira Uwiteka haleluya uri Imana y'inyembaraga uteye ubwoba urera witwa Ndiho wabwiye Mose uramubwira ngo nitwushoboye byose topaya kiremora uramubwira ngo ndi Imana yihagije ngo ubwire Farawo ngo Ndiho yantumye ngo turagushimiye kuri Ndiho turagushimiye ko uri Imana y'inyembaraga turagushimiye kuri Imana itegereje aba bantu uri Imana ibahaye kumva ukuri